Yesu we, yarenze umuriro we. Hari kanzana utuzi, sibyo? We arapfuye tu neza neza. Oh, kanda gahoro, kanda gahoro. Kanda gahoro we, kanda gahoro. Si urwaye malariya, ni sida, ni ebola, ni ibiki? Oh, nawe sida se, sida nayikwiye he? None se ko utajya kurwara bene aka kageni? Arancitse tu. Jodo ugeze aha. Si ubundi Jado umusaza wafashwe? Tesa, byihorere pe. Byagenze bite? Indwara yanjengereje kabisa. Ahubwo nabonye wicaye aha, ntabwo wajya kurwara pe, ubundi kumva byancanze. Kabisa nyine nafashwe, byahereye mu gitondo, mu masaa moya y'igitondo pe. Ubwo se ubwo byaje gutyo gusa, ko nzi ko utajya kurwara bene aka kageni? None se ubwo urumva si nibwo bwa mbere waba Gusa ni malariya, hari ndakujyana kwa muganga, se ngo ndakujyanayo ra? Nta kibazo, byakunda. Mbese uri kumva ni imbeho gusa ugatetema, ni ibiki? Ndi kumva ndi gutetema umubiri wose kabisa. Data, ikibazo nyamara kirakomeye, kirakomeye rwose pe. Hari kanjye kureba nimba nakubonera akanya ko gutekera agakoma se. Kabisa Tesa, genda ubikore kabisa. Kanjye ko gutekera agakoma. Nta kibazo, nta kibazo pe. Wenda n'umuriro wagabanya. Cyangwa ni cya kinyagwa n'uriya kikanera umwaka. Ariko se nicyo ra? Ayiwe, ko ngiye kunyamagazera. Ayiwe, kanibuke ndi hariya. Ayiwe. Yewe. Sinzongera we. Sinzongera kurira biriya bidamu, manza aribyo byabiteye. Ntabwo nzongera we. Ndi gupfa mpagaze we, ndi gupfa numva. Ntabwo nzongera we. Uzi ko wagira ngo uturetse wakabwa. Nabonaga kabisa upfuye neza neza burundu. Nese nari ngutumijeho ngo usunabare. None se umuntu ubonye agiye gupfa nawe ugomba guhita wihutira kumutabara amana? Wagira ureka ibintu. Ahubwo se nta kintu bahera. Niko ubu nta kintu baye ko mbona urugiye gupfa utagejeje igihe mana. Reba hano n'uruzi. Uzi ko wagira ngo wari uri kugikuzemo umwe. Umusozi. Ahubwo se ngo bimeze bite? Ni fresh nyine, nanjye nayo ni gukata nyine muri izi karitsiye. Twafatanya urugendo n'ubundi tugakomeza n'ubundi. Ndi kumva aho ingasire zabaye ukuntu njye ntabwo iyi ngiyi ibyo yanjye aho buriya uzi ukuntu hariya mama bamanuka. Mama we yagiye guhaha ahamanuka seni niba uzi ikihebe mama we turukayo. No, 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 no. Inanywe zahise sha wa mugabo. Oya mace, niba mama wahamanuka neza wowe ukahamanuka bikakubera ikibazo, ukumva ahubwo utari ikirwamana. Aretse sha. Niko nese mama ko yaturutse kera ahamanuka aduhetse adutwite ahamanuka, twebwe tukaba tuhamanutse ari uko batubyaye urumva. Ariko wamubara ku kantu ariko mana. None nyoko kuva kera atari yanababyara yarahamanukaga. Ariko wowe kubera uvutse ejo bundi nyine bihita bigaragara ko nyine utaribagirwa muri iyi minsi we wibuke ibuka ejo bundi akantu twakoze urakibuka? Oya mise mwibuka vuba vuba, ibyo ngibyo ntabwo ari byo kugomba kunyibutsa amana. Cyangwa tugende duhita tujya no kuyanywera. So wowe wayabitse? Ntabwo ubwo ni uyafitera. Ni wowe. Kandaye muri nanga amadeni. Singayo se. Muri nanga amadeni se harimo ishashi mwana. Harimo ishashi ariko ashoboye kuba arimo n'ubundi turaza kuyareba nyuma n'ubundi ariko ndabizi arahari mwana. Tugende tujye kuyanywa. Oya turayanywamo akantu. Turayanywamo akantu ko kubyanga byano. Mbese mwana ruguru iyo tugiye kuyanywera se mwana. Nta tugende tujye turana n'umujama wacu mwana. Kuno mwana ari mu marembera. Umva. Jado byarenze bite? Salam. Muraho neza we. Funka. Ingi ni bya bindi bavuga ngo umuntu ageze mu manegeka ma. Uzi ukuntu ashyushye. What? Ushaka kumushyira mu isafuriya ukamwoga. Ese man No, no, no. Ngerega kugezana n'ubu ntabwo ndumva ikintu wabaye. Byihorere sha. Ni izuru sera. Sigaho sha, sigaho sha. Cyangwa ni ridagade ryawe sha ko numva rifobagana. Mu byihorere abe mwana ngeze. Mbese byagenze gute ma? Ngeze harindi mukamwa. Nyine byagenze gute reka dutera. Funka. Uzi ko mwana ashaka nanjye we. Ibintu sha. Musange baswa nibo bahumura sha basha. Mbese mwana byagenze. Cyangwa mwana no mujema byagenze bite ma? Mukuraho ngaho izo renge mwana nimereye nabi. Nyine byagenze bite ndabona turabona uri mu manegeka kabisa wumvise uri hafi gupfa kuko ndabona kigaje nk'iminota nk'itatu pe ahubwo tubwira ikintu waba wambaye ma yaba yibiri isura yigabanyiriza icyakugwaje ntakimenye ni ibi byande wambaye aho wambaye neza mwana baba we kuno mujama ufite ibibazo mazi wagira ngo harimo tone ebyiri z'imyotsi y'amata nabi mwana muzi nabi ahubwo se shamba agenzwa n'iki mwana ahubwo se mwana uno mwana uri kandi wibaza n'ikindi yagwaye ahari wanasaze uwimbere wambaye neza inyuma wambaye ibintu bisa nabi ibyo ni bibi sha mwana mbese tubwire n'inshuti zawe wowe ubundi wagwaye sha mwana ndi kumva akicara kameze nabi we mbese wagwaye kivasi akabona tugiye ko wagira ngo nazibya akabuno mwana uri gusuruka babara sha ikibazo gikomeye mwana ndwaye indwara imwe mwana ndwaye indwara imwe ntabwo muyizi mbese indwara kuyivuga ni ikibazo mwana abantu b'abajama musangira ni uwo gutinya iyo ndwara kuyitubwira sha mbabwira akantu se ngwaye mwana ahubwo ibyo twari dutegereje kugutinza cyane pe muzambere abantu b'abagabo ntimuzamvemo umva bikome nimuramuka mumvuyemo vuga utureba ariko vuga utuje ariko reka ubugoreka nimuramuka mumvuyemo muzamenye kubwo gifite umuriro kandi wagira ngo ni shoferi nimuramuka mumvuyemo ubwo muzamenye ko ari double bonnet hari uri amashyiga yo mu rugo iwanyu ko mwana siko yangu bagutekeho saa sita mana wagwaye imburugu zimwe zifata inkoko oya bagusiramuye oya ubundi se wenda kubyara kuko notandara bumva wakigabo nta mugabo utera umwaka ese mwana ubundi iryo perereza ryose ni iki none wagwaye iki sha tubwire vuba vuba waduteye guhungabana ubundi mwazanye izo ratete zanyu ngo mbabwire icyo nabaye wagwaye iki sheri wanjye renda kuza kunsura none ibi nibyo byakurembeje imbwa iki kintu cyapfa cyane ubu cyane yigwaje none babiri mwe mwagiraga ngo mbigenze none se shiri wawe niwe utuma ugwara ukaremba gutya ahubwo napfuye umeze nk'utuzi nese katubanze tukubaze ubundi n'umutwe uri kureba umeze nk'uwuzuye mwana ikibazo afite ni ukuri kw'Imana mwana kamanze nkubaze nawambika n'ibinutsi byawe ambika mwana nyambika uzi ko urikika amana uzi ko wari kugira n'amahirwe ukaza kumukubitira ukamukeba wakira ukuntu warwaye wanarembye hafi yo gupfa amara ubwo se naza araza hano ndamukeba ni mwibagiro ufite ikigo gino ukuri kw'Imana reka mwana ubu nta nubwo wapuwesheje mwana umenya ibintu by'ubwenge uri kureba ibintu tuzajya tukubwira icyatuzanye shaka ati Ariko wajyaho ni ukuri kw'Imana. Dore ingofero y'amayobera. Uno mwana yarapfuye, yaranutse, yarabuze burundu, ni ukuri kw'Imana. Iyo wavuze gukeba ushatse kumbwira ko bakebera mu ibagiro gusa. Ese ubwo ngubwo nta siranga zabo? None se ubundi wamureze urenda gukeba? Oya ubaza ikibi bijya. Oya buretse tubanza tukubwira ibyo ngibyo mubireke mwebwe ndayi nimwe mubizi. Reka manze mbabwire katwuje tumwibwire. Nakizamo ntabwo ari saka indaya. Kayi nese undi gukebanya. Narabikomeza umubwire ibyo twari kituzanye ariko kakano ushyizemo ntabwo ari ariko ubundi mwabarenze. Rehindukira hano mwari muje gukora iki? Geza aho. Icyari cyo tuzanye ariko uracyubiwe. Mubwira nyira duhite tuyifatiraho tugiye. Muvuge mwoka avuga idahiyemo. Umugoroba. Twakemuye umuntu. None geza aho gukemura gute? Ngira n'utwumva. Umva reka mbibabwire Imana. Ubwo nyine twahise dukora akazi kose twari dushinzwe. Ariko nyine twari dufite nyine uduceri twari tuvuze ati tujye kunywa amakano nyine duserebura tuvuga ati kuko twakoze nyine igikorwa nyine kimeze fresh nyine. Nyuma twari tuje kureba nubwo twari dusanze warembye hafi yo gupfa uri mu minsi y'inyongezo. Tujya kuguha inzoga nyine kunywa akantu Imana. None muragira ngo mbafashe iki? Twari tuje kukura nyine kujya tubasangira neza uri ishumi yacu Imana. Ariko kamanza kubwira ayo mafaranga n'ay'amaraso nawe niba nawe azakubaza. Amaraso agenda ate? Twamusoje umuntu. Amafaranga yarapfuye kubikuza. Mwabareze mwe mwishe umuntu. Ibyo ni ibintu byoroshye. Ibyo byoroshye ibyo ni nka mise ya mbere. Uri kumva kwica umuntu ari ikintu ibyo ngibyo kuri twebwe byoroshye ngo utonore umwumbati ishumi yanjye ibyo ntabwo bikaze. Ubu nawe wirase ukatuvamo utagikura nyikura amasoko mwana oya sha ngaho ibyo ngibyo tubyumva vuba kare ujya kubivuga twabyumvishe kare. Oya mwana muvuge ngo mwishe umuntu. Umfasha uracyabitekereza tujye kunywa ibyo byibagirwa ahubwo iki kintu kimeze nk'ikizatuvamo. Mwana uracyabitekerezaho. Ariko ubundi Vava na Chris muri bazima. Ubwo suri kumva ibintu suri kukubwira ibintu bikaze Imana. Mugatinyuka mukamena amaraso Mana. Amfasha ziba najya kunywa cyangwa urajya kuyanywa. Turagenda. Yatugoye dore ariko nyine bitewe na tekinike zitandukanye twahise inoryi ubundi shaka buretse manze kubwira wacu inoryi. What? Vava yazimeye. Unyumvira iki kijambo kibazo. Imingu yayikwenduye yageze umungumu. Ariko umunsi babafasha amaboko yose ko utayavuga agezemo mu mugongo. Iki kibazo uno mujama afite ikibazo yuko ari umwe ku nzoga y'ukuntu twahise dufata ku kaboro ariko ubusa natwe tuba twabikoze kugira ngo ariko mana ubundi najya kuyinywa mukanyihinduka nanjye sha. Iki kintu ni ikigasha ibyo bintu ariko ntabwo ari sawa ngo manze mubwire. What? Ibyo bintu umva mani uwa mitsingi ese ubundi kamanza waherukaga umwenge ryari? Ariko ubundi mwana wamaze gutyo ubu ngubu wajyaga nako nuku ubundi mwanyihinduka nanjye mugahita muncira itaka. Wanywaga ibigage reka maze nkubwire wanywaga ibigage none ubu ngubu ugiye gusubira kuri kabazo aho ngaho urumva koko aho ngaho ubwo ni umuti aho ni umuti kabisa wa kintu uri kumva ibintu byose tuba turi kukubwira biba byunguka kabisa. Aho ngaho niba agiye kuva ku kagage ngasubira bazoka ibudu ariko ndi kwibuka ukuntu utunuza twe udutoryi twe natugize ngo ariko ubundi Imana ngiye muzanyigisha ibintu bimeze bacya gute ahubwo Chris uva maze mubwire no mushaka kugira ngo yongere akayanja no kugira ngo aze kugira ngo yongere agarure akantu k'akayanja. Nze mpamagare kuri polisi. Yego aho ni kuri polisi se? Nyine hari ikibazo nari mfite. Nari nje mu rugo nari mvuye ndi umwana papa yaragize ikibazo asanze yitabye Imana bamwishe. Yisanze bamwishe. Ariko bigaragara ko kari ako kanya kuko nari musize mu rugo ngiye kwahera nari ndi umwana we. Mutoke rwose mufashe. Sawa nimugire vuba. Yego. Nimugera muri ako gace ndabahamagara. Sawa. Se wahamagara Tesi nkamubwira yuko isi wabo yitabye Imana. Papa yitabye Imana, kanze muhamagara Tesi. Alo Tesi. Alo. Nyine hari akabazo nari muye na komanda sha. Akayi kabazo se? Papa nyine sanze mvuye ko arasanga byarangiye. Yapfuye? Sha ni ukuri ko Imana sanze byarangiye. Birashoboka se? Nyine sanze bamwishe. Ntabwo nabyumva. Urazi? Muzi numva abantu barimo bavuga ngo bishe umuntu. Hari abantu uri kumva bari kugana ngo bishe umuntu. Bari imbere yanjye. Okay. Noneho uho ndaje. Bari imbere y'iwacu bari kumwe na Jado. Bari na Jado. Jado wa wundi wuzi. Kanze nzamuka noneho magere. Kanze magere noneho nawe ndabiyereka. Banguka. Bari hafi y'iwacu. Ndaza kanze nkusanga aho. Sawa nayo mpamagana polisi ndahita irahita ihagera ku kanya. Polisi wayihamagaye? Banguka. Sawa. Bimaze bite? Fresh. Salam. Uraho mushikiwe. Nabafasha. Nta kibazo n'ukuntu twabuze. Ndabizi oya ceceka wikwirwa wivunika. Ndabizi ikintu ushaka kudufasha abana nawe ndabona igisho ryarahe ni kakanyanga ndakuduha. Abakobwa b'iki gihe n'ubundi bavuga ko n'undi kari akaboro. Kashira baza hano kandi nta kibazo dufashe. Twadukeneye n'ubufasha. Tunakubonye twadukeneye. Nese akaba muri phone. Kanza ariko wabona ari nk'akantu keza ngiye kubera. Ni maji. Umva wagiye kudusebiniraho. Wabona irobo rikubera iturutse muri phone. Wagiye utuza bakadufasha agiye kudusedingira amafaranga mwana. Mureka dufashe nyine twumve ikintu agiye kudufasha. Alo. Ni kuri polisi tuvugana. Polisi. Mudufashe mudutabare muri wa mudugudu w'abatibabaza. Harimo bisambo byisha abantu. Haye mite ba mi. Hajya ngo umvutse ngo iki? Ngo mwisha abantu. Ngo mwabatanyuye iminwa. Nino ryitwaze isenge. Ntabwo ndimo pe, njye ntabwo ndimo. Nakureba. Njye ntabwo ndimo rwose. Ntabwo ndimo naba babiri ndimo mvuga. Kuruka mana. Ahubwo njye namanje no kubona n'akantu kiri buce mu maso. Uzi ko bigiye bitangura ya nzoga wana. Ahubwo se wowe izo nzoga ntufatanya nabo? Mani byari byanyemereye imibindi ahubwo utumye binshi. Ubundi se bari baje hano mubi. Uramemukiye pe. Ushobora gufatanya nabo. Nawe ntabwo se bakoze iki ngiye ko natarasobanukirwa. None izo nzoga muziziranye ute? None se ko ari genge zanjye urumva zari kungura inzoga nka yanga? Ese uri washyize ryari? Ewe. Bavuze inzoga ndakira ati. Ibi ntabwo ari byo bampamagarizaho mu kanya. Ntabwo ari byo bampamagariza. Ko musa n'ibisambo. Muvuye. Kuriga. Ntabwo mwica abantu. Indeze wica abantu. Ntabwo wica umuntu wowe. Ntabwo uri igisambo wowe. Uri gufata habi, uri gufata habi. Musa n'ibisambo. Muje dusubire iyo muvuye. Muvuye kwiba. Nese ubu twebwe dusubyemo kwiba. Ni abangaba, nabo. Ni abangaba rwose. Uri kurwana ushaka. Mushaka kurwana mu. Fande nabiketse kuva kare kandi. Nabiketse kuva kare. Ibi nibyo byishe abantu. Nibo babishe. Nibyo byishe abantu. Fande n'abangaba. Nibi ngibi. N'abangaba. Ninjye wahamagaye rwose. Ninjye tese. Kibwa shange tuzuranye he? Jye naho nkuzi. Mbere na mbere mubaze mwambara amapingu. Mubike inda hasi. N'abangaba. Inda hasi. Mwese bicucu. Inda hasi. Njye njya kwizeye polisi y'ubu irabamfasha. N'abangaba. Ibicucu by'iki gihe bisigaye bijagaraza abantu kanze mbere. N'abangaba rwose. Ni ibi ngibi. Ni ibi. Hohotera abaturage. Nibabahane. Nibabahane boka. Ibicucu. Bisigaye byaramenyereye abaturage. Afande, wa mu mwanya ho gatoya. Muri bano harimo bene wanyu. Oya. Harimo siko wanyu. Oya. Harimo siko. Oya. Harimo mwene nyoko. Oya. Harimo nyokorome. Oya. Ushaka iki? Ahubwo njyewe uzi ikibazo nyine naguhamagaye koko bishe nyine papa. None abo bishe siko. Nibi bisambo. Nibi. Gira icyo uvugana nacyo kimwe. What? Uvugana nacyo nta kibazo. Kanzi nyigure. Gusa. Haguruka. What? No, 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 no. Andeba. Iki gisambo sa. Afande, menye umukubise urushyi rw'amashanyarazi. What? Arapfuye. Birarangiye se. Kajya gufunga TV. Gufunga iki ngiki. Wowe nkujyanye mabuso gicucu. Munyi. No, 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 no. Fana uri kumbabaza. Ndikukubaza, ndikukubaza. What? Ndikukubaza. The blood of Jesus. Stop it, Jujubi. The blood of Jesus.